Mu gihe rero utegura impano ni ngombwa gusobanukirwa inyungu z'uwo uyihaye, ibyo akunda n'ibikenewe, kuko rero byerekana ubwitonzi nyabwo n'ubushobozi burenze agaciro k'ifaranga uhawe. Ukabona rero uko byatekerejweho. Impano rero zifatika zishobora kwishimirwa bidasanzwe, mu gihe rero zimwe nk'amatike y'igitaramo cyangwa amasomo yo guteka akenshi bitera kwibuka ndetse ntibyibagirane. Mu gihe rero utegura guha impano inshuti yawe, umukunzi se cyangwa umuvandimwe, dore bimwe mu byo wamuha ukurikije rero ibyo akunda ndetse unakurikije ubushobozi ufite. Rero ikintu cya mbere, niba akunda kuririmba, mugurire jacket yo kwifubika, ingofero, ceinture, karavati, n'undi mwenda ugezweho ataragura, imyenda rero yo kurarana cyangwa undi mwambaro ariko adafite. Niba rero akunda kwiyitaho umunsi muri spa message, ahantu heza, amavuta yo kwita ku ruhu, ibirungo by'ubwiza cyangwa se makeup, imirimbo, plate z'imisatsi, umubavu uhumura neza n'ibindi. Niba rero akunda ibintu bya electronic, impano nziza buriya ni iPad, smartphone, pochette, écouteur, camera, flash disk ifite ubushobozi bunini cyangwa se akantu kadasanzwe ko kwambara ku kuboko. Niba rero akunda gusabana n'abantu, resitora, ahantu hateguwe ibya Saint-Valentin, ijoro muri hoteli nziza ndetse n'ahandi. Niba rero akunda kwihugura, igitabo cyangwa se DVD iriho filime, DVD iriho documentaire ijyanye n'ibyo akunda. Niba rero akunda gutembera, tike y'indege mujye ahantu kure ho gato, musure rero abantu niba bahari, munatembere murebe ibintu bishya cyangwa ubwiza nyaburanga. Rero niba akunda kuba ahantu heza, amashuka, vaze nini nziza, taburo yo gutegura, itara ryo gutegura, ibindi bintu by'ubukorikori byo gutegura, ndetse ushobora no kuba wagura tapi nziza imeze neza rwose bikaba byamushimisha. Niba rero akunda siporo, teni yo gukorana cyangwa se igikoresho, tenue de sport, ibikoresho cyangwa se imyambaro yo kujyana muri siporo, igikoresho rero nk'igare, umugozi, tapirora, abonema yo koga cyangwa se gukora gym, rero akantu ko gukoresha abdominal n'ibindi bigiye bitandukanye byamufasha kuba yakora siporo. Ndaho ni mu gihe akunda siporo. Hanyuma rero niba akunda guteka, amugurire utumashini two guteka, igitabo rero kirimo ibyo guteka, nurangiza ube wanamutekera. Nabyo rero ni impano ishimisha. Kuri izo mpano rero ushobora kongeraho indabyo, cyane cyane ari umukobwa, ndetse n'ikarita iriho amagambo meza. Rero umuntu ashatse guha umuntu impano ntiyayibura. Ntabwo rero bisaba ubushobozi buhambaye, bisaba ubushake. Hari umuhanga rero wanditse ngo nubwo buri gihe gutanga impano biterekana ko umuntu mukunda, ariko nanone ntiwakunda umuntu utagira icyo aguha, cyangwa se ntawakunda umuntu utagira icyo amuha. Impano rero ikwiye kuba ivuye ku mutima kandi yatekerejweho. Hanyuma rero nawe uhawe impano, si byiza gufokasinga ku gaciro k'impano wahawe. Usange wenda baguhaye impano, ati impano bamaye ntoya, ugasanga urayigaye. Ashobora no kuzaza akaguha big, akaba yaguha ifoto. Impano rero biterwa nuko yateguwe. Ni byiza kunyurwa n'impano wahawe n'umukunzi wawe cyangwa se undi muntu wese ugukunda. Si ngombwa ngo rero akushakire tike y'indege ngo kujyane muri hoteli. Icyangombwa iba ari ya mpano wahawe. Ariko rero gutanga impano nabyo
nk'uko twakomeje tubibona haruguru, biba ari byiza cyane, bituma umuntu uhaye impano hari indi mudu cyangwa se hari iyindi shusho akubonamo. Reka rero nk'ibisanzwe nk'uko mubizi ni Gift Mura, iyi ni Mura TV, nkagushishikariza ukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubana mu biganiro byacu bijye bikugeraho 5 kuri 5 bikugereho utabanje kujya kuruha ubishakisha gute cya uploading video yacu, tubana ka notification hejuru itakitera kuri screen, ugahita ufungura video igafungukira kuri YouTube, ugatangira kudukurikira natwe tukugezaho ibiganiro byiza kandi byubaka. Tukwibutse ko ukeneye kwamamaza wahamagara cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp kuri nimero muri bubone kuri screen, cyangwa se ukatwandikira kuri email yacu, nabwo tubasha kuba twabibona tukagusubiza. Turagufasha kuba wagaragaza impano zawe zitandukanye waba ufite, haba kuzigaragaza kuri kamera, kuzisapotinga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ibyo byose tugufasha rero kuba wahura n'umuntu, mbese ari ukuntu uba warabuze uburyo wahura n'umuntu ukifuza ko wahura nawe. Ibyo bintu rwose tubigufashamo, ni byinshi cyane. Ushaka kuduha inkuru rero duhamagare kuri izo nimero cyangwa se twandikire kuri WhatsApp. Izo nimero nizo dukoresha, izo ziri kuri screen. Kubabwira ngo mukomeze kugira ibihe byiza kuri Mura TV, turabakunda cyane. Ciao ciao.